Bakubita mwese. Eh? Oh, eh? Bakubita mwese. Eh? Eh? Oh, donc oya. Bakubita mwese. Ah, kubita uyu nguyu yanza kujya guca icyari. Kubita uyu nguyu yakunywereye inzoga. Oya, ntayo yanyweye. Nta mpe nyoko wamaye ngasomaho. Ah, mwana, ndaha ku nzoga. Inzoga niyo None- umusaza n'umukecuru. None se njyewe Abana sinkutse. ntimunywe inzoga, mujye murya ibiryo, munywa amazi. Amazi se njye nzanywa amazi narohamye. Ndanywa amazi se kubera iki kandi? Muzanywa mu kabindi yavomwe, bashyize mu kabindi muvome. Wagiye wowe wagiye guca icyari, ubundi njyewe Genda nyogokuru kubera akanyiyakoze. iki? Mukore. Wowe uhaze. Inzoga ufite ni iyawe? Hmm? Inzoga ufite ni iyawe? Inzoga. Wayikuye isi yanjye watwaye waje kunywa. Nimujya murya ibiryo, ariko akagage kanjye mukihore ngaho mbisana n'iki? Ese wambaye nkasomaho ko inzoga ari iya mukecuru? Wanga iki? Wambaye nkasomaho. Usomaho se? Inzoga si iz'abatoya. Inzoga si iz'abatoya se, kuki wowe urimo ye? Kujya guca icyari uraza kunywa inzoga, inzoga uzi ko ari iz'abatoya. Zibase ndijya guca icyari se, wowe wakoze Kandi iki? nagutimba jya guca icyarire kandi nta Nina atagenda se, wowe uhaza ikigage, urabura kujya guca icyari ngo nijye ujya guca icyarire. Ziba Nawe ushaka kunywa ikigage. Natakinywa se, urabona nandangiye? Jya umenya ngo inzoga si iz'abato. Wowe se urimo urashyira mu mwobo aho ngaho, urimo ushyira se mu nda, njyewe uyimaye? Nshyira mu mwobo, ndashyira mu nda. None se ujya kuki utaba ngo ushyire mu nda nyine? Uri umwana, ntabwo wowe unywa inzoga, unywa inzoga nkandi. Umwana se wowe uri igiki? Zibase. Inzibe. Nereka ahubwo nisomere iyo Kandi ntabwo- nzoga se ya mukecuru. Niba ariya mukecuru se niwe urimo uyinywa se? Urimo urinywera ngo yungo, none ngo birangire ngo ujye kwa. Njye nshinzwe igikoni se? Ibyo se birandeba? Birareba ndi, birareba wowe ushaka kurya uranywera inzoga nkandi. Inzoga yawe se wowe mereza kuri iyo nzoga nisomere, sindimo ndanakwinginga, iyo nzoga ni iyawe wowe. Nakubwiye ngo inzoga ntabwo ari iz'abatoya. Zibase, inzoga se z'abatoya se kubera iki batazinywa? Sindabashyiramo, nawe ukaba urimo uyishyiramo. Ntukanywe inzoga, jya uziharira twe dukuze kugira ngo tuzinywe nk'abantu bakuze nyine. Unywa Muba inzoga si nkandi muba wowe. murimo mushyira mu daso, muba murimo mushyira he? Jya kunywa igikoma, bagenda bagutekera igikoma. Zibase, kuki wowe utakinywa se? Nanjye ndashaka kuri iyo nzoga ngo numve. Umugabo nkanjye w'ubwanwa nkanywa igikoma njyewe? Nanjye nkumva icyo mwandushije, kuki se njyewe nanywa igikoma? Arararara. Kuki Umwana nkawe agafata intango nk'iyi akayinywaho, akayinywaho. Atayinywaho se? Nkongera nkayinywaho njyewe. Kubera iki? Kubera iki? Kubera iki nyine? Kubera ko waba unsuzuguye, wazanamenyera. Bagusuzuguye se, iyo nzoga niyo yaba itumye bagusuzugura? Ariko se nguye ku kagori? Ni akagori ishaka, ndashaka ku nzoga. Ah, inzoga yo byihore nayo naguhada, uranywa inzoga wazansuzugura, zaba ko uzanye inzoga n'umuntu nkanjye. Inzoga, njye ndashaka ku nzoga aba ariyo soma, ikigori se ndagishaka. Ako ubundi aka kana nkagire gutera wowe, kuki utagiye guca icyarire ubundi? Jya guca icyarire. Wowe genda cyangwa ugomeze wicare aho ngaho. Mu kanya baragutiyura. Wagira ngo ayo bakuzigikiye aho ngaho, wahagurutse aho ngaho. Uriya murapfa iki? Uriya murapfa iki? Yanze kujya guca icyarire. None ikintu mupfa ni igiki? Namubwiye kujya guca icyarire, yabyanze. None se ko mbona iyi nzoga ufite ni iyawe? Hmm? Iyi nzoga ufite ni iyawe? Inzoga. Wayikuye isi yanjye watwaye waje kunywa. Mwebwe murahinga, murarya n'ibyo bigori, yewe simbiri mufate inzoga yanjye muyinywe, muyinywa nkande ko ari intunga ntarya ibiryo, yewe nta biryo ndya, ntungwa n'agakoma, namwe ngo mujye mukanywa. Nasomyeho gakeya. Ariko wayinyweye agake, ntiwagomba kugasomaho. Nimujya murya ibiryo, ariko akagage kanjye mukihore ngaho mbisana n'iki? Mbisa nicaye. None se nawe wa mukobwa uriwe urashaka iki? Ndashaka ku nzoga mukecuru. Oya, inzoga niyo umukecuru, abana. Nanirwa kujya guca icyarire. Wese wagiye. Icyariro urajya urya, ibiryo birahari, ibiryo birahari mu nkono. Namuhaye ibigori yabyanze. Yenda. Ibyo bigori se urimo uhekenya, wagira ngo ni Ariko ifuku irimo ihekenya inzoga ni ibijumba. iyanjye. Mbonyemo ifuku. Ngo n'ifu, wowe urenze n'ifuku, wagira ngo ni ifuku irimo ihekenya ibijumba, wowe wagiye Nta bana guca bagira, mwinatongana ndabakubita. Nikajya guca icyarire. Itonganya mukuru wawe, wowe uri mutoya, niba akubwiye ati genda wowe wahire, nanjye ndavuyeyo, genda wimutonganya, atonganya mukuru wawe. Nakabwiye kajya guca icyarire. Ngwino tujya guca icyarire, genda, kubera iki njyenyine? Oya, ntimujyane, ijyane. Genda jya guca icyarire. Ijyane, yo Jya guca icyarire. yavuyeyo. Genda urarya, urye, nutajya nturya. Ariko iyo Ukajya guca icyari, reka wowe ntabwo ushobora kujya guca icyari. Kabwira kujya guca icyari, reka kazamura umwo wagiye guca icyari wowe ubona. Genda se, kubera iki dusiga umuntu w'umusaza yicaye ahangaha ngo ngiye guca icyarire? Utajyayo. Ntuzi kuvoma, ntuzi gutora inkwi, ariko ngo ngusiga ahangaha ngo ngiye guca icyarire, maze singende. Uzi imirimo nakoze utaravuka wowe, ariko kuva nakubonye ngomba kuruka, ukajya ujya guca icyarire, ukava ukajya kuvoma, ndetse warangiza ukajya no gutashya. Kugira ngo bitagenda gute? Utaburara. Kandi twajya kurya nkabona niwe ufite isahani nini. Isahani nini yose, ndi mukuru nyine. Uri mukuru kubera iki? Kubera iki? Kuko nkuruta. Wari bwigere wicara hano mu rugo nawe ngo utere agatebe nk'aka ngaka, Nyine uri mukuru, ukabimenya yuko ari wowe wagomba kujya gukora. Ubuse ngewe ndinze kwitema, wowe wicaye ahangaha, wowe uhaze ikigage wagiye. Waba witema se wawe, wowe ko wagiye gutema icyari? Mwananze no kusomya ku nzoga, none nibyo murimo mumbwira. Nakubwiye ngo inzoga si iz'abatoya, ubundi nkawe nyogoko wamaye ngasoma. Ubundi wowe hano wigize Mwebwe umuntu abana ufite nta nzoga ijambo. ngomba kuba. Ako ajya amahero nyogoko nture anyambura ingofero, njye anyambura ingofero yanjye, njyewe njye anyambura ingofero, anyambura ingofero njyewe. Ibyateye ni ibiki? Kanyambura ingofero njyewe kanyambura ingofero. Natayikwambura. Ibyateye ni ibiki? Mwana, ikigori cyanjye mpereza se. Ndakugurira ikigori se? Amahero. Aho wahereye ujya se wabonaga yuko Arakwambura ingofero, yarayikwambura. Aranyambura ingofero se. Umwana mutoya asuzugura umukuru. Nturebe ukuntu aba Abana nsuzugura, kera aba nsuzugura ubundi njyewe uzi ko nkuruta. barubahanaga. Uranduza. Ngomba kugutegeka. Abana bagatinya Undi ababyeyi babo, wowe abana nabo ugomba abandi kuntegeka, bagatinya wowe bakuru ugasigara babo. wicaye, njyewe nkajya None mu mirimo arakwambura ingofero njyenyine. akagutwara n'ikigo. Ah, ikigori ni kamezi, ikigori Nakugurira cyanjye ikigori. ntabwo ngo ngacimbureho kaka. Aho wahereye ujya se wabonaga yuko njye ntanze afite. Wanda wewe, iyo ndagose nimbi kugira ngo wambure mukuru wawe. Ni kamereza ikigori cyanjye. Mu Ntacyo kigori. nguhaye. Ako ubundi Muri njyewe ikigori cye nanjye uyifata inzoga umuntu yanjye nkanjye ntawe. njyewe ukankuramo ingofero, ukuntu uba unsuzuguye, unkuremo icyubahiro njyewe. Ntazajya igukura. Aragusuzuguye. Aransuzugura nkana. None se mpaguruke mbakubite? Ariko Mbakubite kusomya. mwese. Eh? Oh, eh? Mbakubite mwese. Eh? Eh? Oh, oya. Mbakubite mwese. Ah, kubita uyu nguyu yanza kujya guca icyari. Kubita uyu nguyu yakunywereye inzoga. Oya, ntebe yanyweye. Nta mpe nyogoko wamaye ngasomaho. Ah, mwana, ndaha ku nzoga, inzoga niyo umusaza n'umukecuru. None njyewe si Abana ntimunywe inzoga, mujye murya ibiryo, munywe amazi. Amazi se njye nzanywa amazi narohamye, ndanywa amazi se kubera iki kandi? Muzanywa mu kabindi yavomwe, bashyize mu kabindi muvome. Wagiye wowe wagiye guca icyari, ubundi njyewe Genda nyogoko kubera akangira iki? Mukore Wowe uhaze murye ikigage ibiryo. wagiye. Ariko ikigage ntacyo nzabaha. Kubera iki se? Akayoga ni ak'umusaza n'umukecuru. Umusaza n'umukecuru, njye se sinkutse, inzoga si iz'abatoya kandi njye ndakuze mpano. Wakuze ariko nturashaza byo kunywa. Abanywa se abashaje nibo banywa gusa. Nibo banywa nyine. Ubwo ntaho wahereye unywa, urimo urashyira mu mwobo ntiwahaze. Ngasomaho. Aho wahereye unywa ntabwo wahaze. Urabona tuno tuntu. Undamira agatama kamwe. Oya, dore uraya. Naho nanjye Najya guca icyari, inzoga Ngo nawe si iz'abantu. agatama Arayiri mu byondo, nawanze kujya guca icyari, ushaka iki? Zibangiza guca icyari ngusize wicaye. Ntabwo wumva nk'ukuntu aba arimo anuka, kandi njye nzakazibura. Unzibura se uranziburisha iki? Icyo Inkoni. ni ikigage kikugezemo wanyweye. Ikigage cyakinyweye. Ikigage se wambonye nk'ikigage? Hari ikigage yanyweye. Se mwamuhaye gasome? Oya, ntiyashomye, nakimwambuye. Wakimwambuye se? Mwana unywa akagage. Ubundi wamaye iki kigori cyane. Kiza uko kimeze, ntiyashomye, uyimubeshye. Nyogoko, nta ikigori cyane. Niba udashaka akazi, mukaba mudashaka akazi, mwe mumbwire mbereke ikosora. Baragukosora, ntabwo ubyumva, baragukosora. Baragukosora wowe wambaye inzoga Mbereke y'abantu. ikosora, mujye Wambaye ikigori mukora cyane. murye, muteke, murye, mukore. Ntiwahaze. Nahaze se wangabuye? Aho wahereye ukijya ubu ngubu nuko utagihaze ikigori cyanganaga gutyo, ureba ahantu hose wakiriye. Ni icyanjye se ni icyawe? None bwo ari icyawe se ntiwowe ugifite? Wambaye nyogoko, nyogoko wansomeje. Oya, sinshobora kugusomya. Ako nyogoko. Mwimbe aho yahereye ubu ngubu tuvuge ko atarahaga. Sinshobora kugusomya. None se yanamaye ikigori cyanjye, ni ikigori cyanjye. Ntacyo nguhaye. Wamaye ikigori. Wahagurutse ugafata ukajya kwahira. Kare, sinshobora kugusomya. Nugende Singusomya, cyangwa singusomya. ubireke, ntabwo ndimo mwinginga. Singusomya. Nta Aka kayoga mbabazi ni ndimo ngusaba. ak'umusaza n'umukecuru. Kandi njye iki wagiye guca icyarire, ubundi ni ikigori cyanjye kandi ugiye guca icyarire. Ntaho ngiye Kandi none. n'ubwo yagiye no kuvoma. Kugira ngo Utagenda ujye guca bitagenda. icyarire, ngo uvome, ngo ujye ucanire inkono. Ii, Uyu ajya munsi acana nturya. ateke. Uyu munsi nturya, ucana uteke. Uyu nguyu dore amaze kuba umusore. Umusore se? Umusore. Umusore niwe atakwiriye gukora. Iyo abyutse agaca icyarire, nta kindi akora keretse yaramutse ahinga, agahinga, ahinguka, akabika isuka, akitemberera. Ariko umwari w'umukobwa uri mu rugo. Nakabwira ngo nikateke, dore amasaha yo gusamura agiye kugera. Ubundi ko nawe kuya kwahira ngo uze uteke, urabona tutari Ujya ubimenya ko ari uburinganire n'ubwuzuzanye, ndajya guteka se wowe akagaburira ugenda basaza be gutya. Na se na nyina, none uramusiganya ngo mujyane mu cyaro yavuyeyo. Nyogokuru ntabwo avuye Uragira ngo kuwufira. asubireyo? Ntabwo avuye kuwufira imigozi, ntabwo wabibonye. Niko uragira ngo asubire? None se mukecuru, wagiye umenya ko hari uburinganire n'ubwuzuzanye? Wowe wagiye agateka, ntabwo byashya se ngo tubike? Ariko Ubundi wumva kamere ni ikigori ntabigenewe. cyane. Ntabigenewe kugira ngo ajye Ikigori guteka. cyane. Ntagenewe guteka, nimwe mu bigenewe. Ntajya ateka. Ateke cyangwa abireke. Nudateka rero namwe ntimurya. Ariko ndamusomya gakeya, soma gatama kamwe. Jyanako ndamusomya Ndasoma. gake, ariko wowe singuha kuko wanze kujya guca icyarire ngo uze unateke. Nta nubwo inzoga ari iz'abatoya. Wampaye izo ngiye Ibishyimbo guteka. ntibihari, oya, we singuha. Kubera icyo utanga. Wowe singuha. Bamuteke, wajya ugateka igikoma kw'ifi ihari wajya Ibiryo ugateka birahari. Wowe wajya ukagiteka. Ibishyimbo mu nkono biri. Induzi. Ibijumba birimo mu nkono, wajya ukarya ibijumba uranywa ako kayoga k'umukecuru kubera. Numva nyogoko arambwira ngo ngewe ngo nzajya nywa igikoma, ngewe ubwo nywa igikoma kikajya mu bwanwa. Oya, ntiwanywa igikoma. Iyo kigiye. Abagabo iyo mugeze igihe, umusore iyo ageze igihe aba ari inyuma ya se, bakagenda bagahinga, bahinguka bakaza bakarya, bamara kurya umusore akiyicarira akitemberera, ishe nawe akiyicarira akinywera inzoga, umusore Akitemberera se akitemberera. bivuze Nijoro yuko akaza asanga bashiki be batetse, barura babagaburiye. Njyewe nzajya Umusore nkora imirimo yo aba mu ari rugo nka se, njyenyine. aba ari inyuma mu bitugu bya se, ntagenewe kuvuga ngo arateka. Ubu se ajya gutora ibishyimbo ateke wicaye? Yicaye aha ngaha mu rugo. Ngaho reka kujya kwahira, ugende uteke. Nabyo ntabyo. Aho uri umusore, ugenewe kunywa inzoga yanjye? Ukayikuraho nayibitse ukayinywa? Nanyweho gakeya. Ntawanyweye, wayinyweye. Anyweho gake se yariya? Oya, wayinyweye, iyi ntiyari iyawe, ntiwagombaga kuyinywa. Nansomyeho gakeya mu nyogo, ahubwo manongere nsome. Oya, ahubwo ndanagukubita. Nkubita. Kugira ngo uyinywe, ujye ureka jyewe nguhe, ariko we. Nyogo, reka nkubwire, urumva? Icara hano nkubwire, icara wumve, utankubita, urumva? Jewe buriya se nyine nayirebye inzoga nyine, nawe urabizi pe. Inda rero sinzi ukuntu nyine nayinyweyeho, nanjye ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari hose niyo. Tuzasubira kuyinywa. Nyine zana nsomeho, ntabwo nzongera. Oya, sinsubira kuguha. Nguhe wihaye, wagiye ukayiha ukayinywa. Nyine urumva. Iki kintu cyari cyuzuye, none dore nsanze ntayirimo. Ubu ndaguhanira ko wihaye, kereka n'ujya unywa nguhaye, ariko dore wihaye ntaguhaye. Muhane. Nicyo Ntihatazaza. gukora. Uzi si hose wowe biteye. Byose ni ngewe mbiteye se? Ni ngewe nayinyweye si wananyimye ngo soma? Nayisanganye uyu nguyu, niwe nayisanganye nyine Wayigize ute? Winjiye usanga yayiteruye ariho aranywa. Eh? Winjiye mu nzu usanga yayiteruye arimo aranywa. Nyine njyewe sinzi ukuntu byagenze nyine, nsanga nayinyweye. Usanga wayinyweye. Usanga wayinyweye. Ubundi aka kagiye guta icyayi. Wayinyweye ubona bigutunguye. Iri ngo eh? Wayinyweye ubona bigutunguye. Ukuntu sibyo wazijya ngo wowe niwo babaje. Ninzi buranywesha iki? Rata nyogo, ubundi iki ngiki kirimo kiraduhagarara hejuru. Ese ubundi mukecuru, aba bari mu biki? Aba ngaba. Birakureba. Hariho barakayana. Uyu niho ndamubwira ngo ajye kwahira, ngo ntajya kwahira, ntiyariye, ngo ntiyanyweye. Uyu nawe nkamubaza ntiwe wazindutse uragenda urahira utuye ibyatsi, none waje unywera inzoga kandi ntayiguhaye. Ndiho ndamubaza icyatumye anywera inzoga, uyu nawe nkamubaza igituma atajya kwahira. Reka mbanze ntura ubwatsi, ndinaniriwe, imvune zose ni ngewe zireba, nta wundi Mujye muntu. mukora tamuranye. Ubu izi nka murabona zariye cyangwa ntago mugomba kuzigaburira? Reka nze ndebe. Wabibajije mushiki wawe se, singo yahagaramye. Wowe se abikubajije nkuko utabisubiza? Bisubiza se. Babwira kugaburira inka mukirirwa mutongana nkaho nta bwenge mugira. Sinirwa hano, urabona hariya amenye. Akira mama, rutabizane kurwana inzu y'Imana cyubahiro, akira ukabyara nimwimpore amishoza mihigo n'inyana ya ngabo, uraho rwiririza rwa nimugoroba, yeee museke wabeye ishyamba, batindi bamena ibanga wangeriwe, uraho kibamba, uraho sine, dore inyana ya ngabo. Ngwino twigendagendere, twigire ibweramana kwa nyina wa nkuko. Kwigiriye abakobwa bakubitwa imitozo ba nyina bagakinga ibibero wangeri. Yeee, nzaragira amajyepfo amajyaruguru nzaragira Akazi none ukaba uri mu by'akagori n'akagage kanjye mwakanyweye wowe n'uwo mukobwa mushiki wawe mwanyweye, none ntabwo muhaguruka ngo mujye gukora uriya sheshe mukuru wanyu bituye. Arahanze urumva, arimo arahangamura amahamba nk'uwahanzweho. Nanjye njya kubikora ntabitse. Ya mukecuru yanahinye Uriya ngo rwose so. Ni umugabo ndetse uriya ni ukora. Ni umugabo uhangamura amahamba nk'uwahanzweho. Reka wumve uko arimo aririmbira inka, reka wumve uko arimo aririmbira inka. Niho mwebwe muriho mu nkweto. Arataririmbira inka se urumva utagira ngo nawe niyo. Mwebwe muriho mu nkweto, reka wumve. Ariko se nyoko nawe uramuha? Ntamwoshe ntatuye icyarire uriya ndamu. Ubundi buriya akamubwira uriya yasaze kera, umva ibintu nk'ibintu arimo. Yashaje mwe kuri uriya ndamwumva neza. Hinga numve, hinga numve. Wagira ngo yahanzweho. Atari ngere myisomereho. Hinga numve. Wumve uriya muhungu wawe yarasatse, uzabure kumuvuza. Mbese byarimo akora wabishobora? Watse ibyaho ngaho ugeze ndajya kuvuga biriya Ariho bintu ariho byo guhangamura aravugira amahamba inka. nkaho nahanzweho. Zibase. Ninde uzi? Ubwo murahazi. Ya. Ariko se sha bimeze bite? Mwana wanjye Nawe se. iyo witoye ukajya guhangamura amahamba nk'uwahanzweho, wasaze jya. Mwana wanjye se, amakuru? Mukecuru, ndarushye. Ndirirwa nahirira inka, ndebera nk'iki kirumuna cyanjye ukuntu kiba cyabaye. Nsanze mutongana. Ubundi nkawe koko ubona amaherezo yawe azaba ayahe? Gahunda yawe ni ukwirirwa urya mu rugo, wirirwa unywa, nanjye nirirwa mvunika ni bwatsi ninjye bureba, icyarire ninjye kireba. Ubundi nkawe ubona koko pe, kandi jyewe hari igihe nzaza rimwe nababaye tugaserera. Ya. Umunsi wabonye mpanganye nawe nzagukubita ayo matwi nzayamena. Ntunyumvira nyoko? Agasuzuguro Ntunyumvira? usigaranye uratonganya mushiki Musanze wacu. nimereye neza. Wemereye neza. Uzira bimereye neza. Ndimo numva amajwi ambwira kuri mutongana na mushiki wacu n'inzoga y'umukecuru mwayinywe. Nabyutse njya kuyigura amafaranga yanjye. Wamwihoreye Nari koko. mfite 2000, muguriramo ikigage yinywera. Reba ibiceri Ya. nsigara ubu se, aya mafaranga asigara singaye. Nicyo uzacyura, umva nyine. Ndabizi, kandi hari umunsi nzaza nababaye tugaserera. Userera nande? Mukecuru, Ya. inyota iranyishe n'imvune iranyishe. Ya, enda mwana wanjye. Ndayanywa. Kandi wacyana usigaye umenyera. Indome. Wibuka ko ndi mukuru wawe. Niba uri mukuru wanjye se. Mukecuru, ngikubita. Data mukecuru, reka njyewe ntabwo nabyemera. Njyewe niyicarire, va mu nzira, njyewe niyicarire cyangwa umbwire nserere. Va mu nzira. Guserera nanjye se mukecuru, mwambura ino nkoni. Va mu nzira. Mwambura ino nkoni. Va mu nzira cyangwa njyewe ngo hoze wacu. Va mu nzira nzajya. Ni wowe nyamukuru, icara, icara mwana wanjye. Yicara. Nzajya Yicara. nirerwa nkina nahirira inka mvunika. Umwana mukuru. Nanjye ndanywa. Ugira icyubahiro. Unywa iyo. Tutama aho ngaho cyangwa umva imbere wa kirumbo. Shaka kurya ikigori cyanjye se. Ubihorere. Ubundi sinarwanira ibigori na barumuna banjye. Ariko ujye wibuka ko mba nagiye guhinga usigaye uryamye. Hari umunsi nzaguhenura mu Si buriri. wowe mukuru. Umunsi nzakuvana mu buriri nibwo uzabona yuko Inde nababaye. havana? Yewe njye nkwirirwa nkwingingira kugira ngo Mukora nawe mujye mumureka bye, mwebwe mwe kuri. Mujye mumureka bye we. Ajye se ajye, si ukujya ni uguhamba ubundi ubona. Oya, mundeke umwana ati. Ajye. Oya ko. Twebwe se tureke kurya. Mbatuye kiriya kiba kandi bariho aravugira inka. Vugira inka se, arahanga amahamba nk'uwahanzweho, wagira ngo ari mu mpigane ngeze nzamere Aravugira nka inka n'umwana mwiza wanejeje. Aho abana babivugaga nyine. Komera mubyeyi Abana wangabiye igaju, komera mubyeyi wangabiye sine, komera mubyeyi wampaye ikibamba nkakijyana gusaba umugeni, komera mama wambyaye ukandera nkaba nkuze kano kanya nkaba nsigaye ndi umugabo. Umugabo mbwa, umugabo abagabo. Nta mugabo mbwa. Uraho mama wampaye ukangabira ukandera ngakura ukantoza umuco. Ako se wowe wasomye ugahereza mukecuru inzoga niya. Yakuvuye ko n'ubwo Mureke ufite. mwihorere, mwihorere. Inzara se. Mwihorere arongera mwindi, mwihorere Ndahanze arajya. se wowe wamye nk'unagi Mwihorere ikigori. rwose nanywe. Kecuru, ahubwo ndabona iki kirumuna cyanjye cyanayimazemo. Yewe rata agashiki kanjye, gera hino nkubwire. Ubwo wasanga ka Ngiye kugutuma ugende uzanire mukecuru. Agacupa umuzanira kandi kagage yinywere, dore aya ni amasaka, iyi ni imbuto y'umwami. Ubundi ubanguke. Ese wowe wagiye uzana utembereza ukageza uteke, n'aha? Nirire, ndashonje, dore imvune ziba zanyishe, mba mvuye Ibishyimbo birahari, kwahira. bana banjye, Ariko nta noneho cyabuze nanjye muri muri uru amasomo. rugo. Oya. Mujye muteka, Wowe mujye mukore. Wowe ndaza kukugurira irindi. Mujye Akira mwakore. 100 ujye kubanza ugure irindazi. Njyewe se nanjye. Ugure irindazi urye, urirya kino kirumuna cyanjye ukinotse, ndetse ugure amandazi abiri. Umenya ko N'ubundi nurangiza n'abiri turi babiri, rimwe uze turarigabana. Ndaguta, ariko banza ureke gatoya, banza ureke gatoya, banza ugende uhite uzanira mukecuru. Wampaye. Ubusambo ugira ndabuzi sha wa cyane. Mfasha ntusomeho, ngiye kugutuma ujye kuzanira mukecuru ikigage yinywere. Nagufashe mwana. Ese wasoma? Oya, nta mwana unywa inzoga, kirazira. Umuhe, dore inzoga yanjye yayinyweye kare, ntayo ntayisubira. Mundekere inzoga yanjye njye nyinywa, narababyaye. Genda uzanire mukecuru inzoga yinywere. Erega mukecuru, nubwo jyewe mba mvunika nahira, ariko nzirikana ko ukeneye n'akantu ko Ya, ya, kunywa. N'iki ngiki se ngo ndakijyana? Genda, nta inzoga zaje. Nuko, nuko, nuko. Genda uzanire mukecuru inzoga yinywere. Genda baguhe nduzane kare nayo ntumva. Wowe buri kanya amafaranga uba ufite Yewe uriba uko mubyeyi wambyaye, ukandera, ukantoza umuco w'Abanyarwanda. W'ibirara ikirara. Uwo Nawe se- niwo nzakurana, nzajya mpora nkubaha, nzakubahiriza. Mama wawe. Nzajya mbyuka kare mu gitondo cya kare, nzajya nahira ubwatsi njye guhinga ibijumba. Umva, uzaguma mu nkomere nka Ibijumba nibyo byareze abana ba hano iwacu muri Nyaruguru. Koko. Ibirayi n'ibigori birera, nkagira kirumuna cyanjye kikitwara nk'igisambu. Igisambo ni wowe. Kikarya gusha. Kirarya Umumotari. ibigori nk'icyahanzweho, kandi kiratoroka mu gitondo kikajya gushakisha Ubundi wowe ibijumba. nta kuntu wajya worohamo ariko Amasafuriya yose ugatembera. cyarayamaze, kiyatoborera, kiyamanura ku rusenge. Waretse kunseka. Mpora nkibwira kikabura ubwenge, kikanga kumva, nkakireka. Ikomerere mawe wambyaye ukandera. Nyogoko, wamubwiye akareka kunseka. Ye, nuko mwana wanjye, kera baravugaga ngo umubyeyi ni ukubyara akaguhiga, akagira abeza, akagira n'ababi. Ubwo uwo mwana mwiza wanejeje. Nyogoko, rwose Umwana iyo mubi utangiye ngo ababaza Wajya ureka nyina. kuvugira muri mama Umwana akabanza mwiza asaba wajya anejeje uceceka se, nkapfa. ngo umubi nawe ababaza nyina. Ubwo umwana mubi azababaza nyina, umwiza anejeje se. Yewe wampa. Komera, komera mfura yanjye. Mpore nyakubyara. Komera, Gahora komera, gahora komera. uhetse mubyeyi. Ni ukuri mama. Sinkanyagwa. Yewe nzajya nkubaha pe. Komera mfura yanjye. Nzankubaha, ubwatsi mbwahire, mbyuke njye guhinga kugira ngo iki kirumuna cyanjye kijye gihora kibona ibyo cyoreza. Icyorezo se Dore ko ngende wajya- icyorezo. Ariko ubundi Ako ubundi. Ariko wari wabona Ako umuntu utazabona naserera? Utazabona ngo nukuri mukuru wanjye ushake kubi. None kuba ndi mukuru wawe urabizi cyangwa ntabyo uzi? Nabimenyaga ngo Nta nubwo ugomba gutinya ko nyine ndi mukuru wawe, ukwiye kujya wirirwa ushogoranya nanjye. Cyakoranya na nyine turakombe. Kandi njyewe ubu nagukubita Uko sha. bitande, uko bitande. Reka nze mbonane nawe. Reka nkubwire ca, jewe nagukubita akantu nkawe kaba kataka. Mama, jyewe kano karumuna kangiye kugakubita, kamaze iminsi kamenyera. Nimba mbyuka nkajya gutema icyarire, nkatema ubwatsi, ngafata isuka nkajya guhinga, ugasigara uhennye mu buriri nkaho utagira imbaraga zo kubyuka ngo ukore. Ese ubundi ubwo amaherezo ubona azaba ya uzavamo umugabo witeza imbere? Uzahora uri ikirumbo cy'ikigwari? Amaherezo yawe azaba ya Ikigwari ni wowe utazi kugera mu kabari. Ariko ubundi wari wabona umuntu ugenda kubise wabyika? Wamuretse. Ngwino hano wacu. Jewe umugabo wanaba. Izi nka ntabwo nasize nkubwiye ngo ujye kuzahirira ubwatsi wowe? Nje. Ntabyo nakubwiye, ntabyo nakubwiye ngo ujye kwahira ubwatsi, ntabwo nakubwiye ngo ujye kwa. Niba ngusaba kujya kwahira ubwatsi ukirirwa mu rugo nta kintu ukora, ngo uzajya wirirwa urya gusa, nzajya mva kwahira ubwatsi njye Njye no wande. gutora inkwi. Guma hamwe mbanza uvugane nanjye. Mvugana nawe se ngiye? Mvugana- Niwanga ndakumena. Umena se umena. Wemera ko ndi mukuru wawe cyangwa ntabyo uzi? Niba uri wese umaze iki? Niba ntacyo maze. Njye nazo. Reba ubwatsi mba navuye kwahira, reba icyarire mba navuye kwahira. Nawe Wowe uzagabana usigara nyinshi. ukora icyanga. Nzagabana nyinshi nyine kubera ko ngiye mfite ubwenge. Niba mba nabikoze ngashimisha mukecuru wacu, umubyeyi akaba abona ari aho ngaho nta kibazo, njye nahiye ubwatsi, natemye icyarire, navuye guhinga. Wasanze nasigaye Nawe ku wiriwe rugo. Yesu nasigaye ku wasigaye ukora iki? Nasigaye ku rugo. Wasigaye ukora iki? Njye Nta kintu na kimwe wasigaye ukora, ahubwo jyewe ndashaka Murafiki. Ndi kukibaza impamvu. Wamubwiye akandeka. Ndi kukibaza impamvu. Murafiki. Njye ndashaka kumenya impamvu nimba nkibwiye ngo nikijye kwahira ubwatsi. Kigasigara kiryamye, nkaza ngasanga inka zashonje, namara gusanga inka zashonje nkajya Ako njyewe wanze- guma hasi ubanza uvugane nanjye. Basi ndaguha ku kigori. Oya, nta kigori, ibigori ninjye mba nabihinze, guma hamwe. Wande? Ibi inka ntago inka yari Inka? Inka yari. Tuvuye kwahira se? None wowe wasigaye ukora iki? Nasigaye kuru. Wasigaye ku rugo, wowe wasigaye ku rugo, nta kintu warukozemo. None se mwaba Bose. Ceceka, ceceka. Ntimwakwemera. Mubwira ndeka. Ntimwakwemera. Njye Ariko nabyemera. mukecuru. Nandeka. Mama, ubu mbabariye nkabanza nkagikozamo nk'inshi nk'eshatu. Oya, mureke. Bwira. Umbwira so njye nta kintu cyo kumbwira. Ye wagiye guca icyarire nsigara ku rugo. Wowe usigara ku rugo, ubundi wumva amaherezo yawe azaba yahe? Wande? Njyewe ntabwo nshaka kujya mpora mpanganye nawe. None se wande? Ngiye gute nkubwira ngo ujye kwahira ubwatsi, warangiza ngo nzajya nahira ubwatsi nteme icyarire njye guhinga? Ubu mu kanya urambwira ngo ninjye gukura n'ibijumba nze mbiteke. None se sinasigaye ku rugo, nanjye ndabicaniye. Wasigaye ku rugo ukora iki? Kintu wakoze Genda ubikure. kigaragara Nanjye ndabiteka. Njye kubikura nawe ubiteka? Ndabiteka. Njye kubikura nawe Ubu uteka? ndabiteka. Reka nze ngende kubikura, nindangiza kubikura nze nanabiteke, nubona ubiri ntungaye. Ndabijyaho sha. Ntabyo urya, ntabyo urya. Akubundi sha kuki umenyera wa muginga? Buri munsi njye nkwinginga wa gicucu, njye nkwinginga buri munsi, njye nzagushyiramo bibona, njye nzagushyiramo bibone wa muginga, nzagushyiramo bibone wowe, yewe nzagushyiremo bibone wa mukaritasi, njye nakumena kujya mpora nkwinginga wanga kumva. Nimukiranuke mwa. Reka ngakubite. N'ubutaha n'ubutaha. Saba mukuru wawe imbabazi. Nande? Ntabwo njye nshaka ko Njyewe nande. utamenyera. Vuga uti ngusabye Njyewe ntabwo imbabazi. nshaka ko Nande, utamenyera. nande. Mubwire uti Ntabwo ngusabye mbishaka, imbabazi. ngamaze iminsi Bwira kansuzugura. mukuru wawe uti ngusabye imbabazi wamase. Reka ngakubite, reka. Bwira mukuru wawe uti ngusabye imbabazi. Nanjye nakureka, nakureka. Mbanze Uti ngusabye nkabyatuze. imbabazi. N'ubutaha. Imbabazi. N'ubutaha ntikazamenyera kano kagore. Ye. Buri munsi nkinginga Ibiryana biryana. kumva igihe nahereye nkubwira utumva wa muginga we. Nta soni sha, nta soni wowe ujya wirirwa umenyera wa muginga we, buri munsi nkubwira utumva. Kirekera aho ngaho, murekera aho, mwana wanjye uramuhagije. Mugenda, muhe imbabazi. Wowe. Muhe imbabazi, muhe imbabazi. Muhe imbabazi. Yewe nzagukubita ubibone, yewe nzagukubita ubibone. Muhe imbabazi. Mugirire imbabazi yewe. Mugirire imbabazi. Yewe nzagukubita ubibone. Mugeze aho mwana. Buri munsi njye mpora nkwinginga wa muginga we, utanyumva, uba wumva ko ndi mukuru wawe sha. Ujya wemera ko ndi mukuru wawe cyangwa byakunaniye kunyumva? Njye nzajye gutyatura wa muginga. Mwana wa mureke. Twereka nkireka kimva imbere, none kimwe kirantesha umutwe. Reka nkubwire mwana wanjye. Kera umwana w'imfura yabaga ari umwana mukuru, akamera nka se, n'umuntu we bakamwubaha. Njyewe wambese kandi njyewe. None dore aragukubise, musaba imbabazi, aguha imbabazi uti Njyewe ntabwo namusaba imbabazi amaze Uti mwana wa kunkubita. mama, Njyewe kandi umva, njyewe noneho turabonana, arankubita se. Turabonana Arankubita. hehe? Njyewe Murongera mu Rwanda? hari inkono yiwe nakozemo. Murongera mu Rwanda. Turagwana nyine. Nimwongera kurwana ndabavuma. Umuvume warimo Oya, nkubita. ndavuma wowe kuko ndabona ari wowe urakaye kandi ari wowe murumuna we. Iki kibazo wowe wagituye nawe ukabyuka unywera inzoga. Njyewe se nanjye narasigaye ku rugo. Wasigaye ku rugo, ibishyimbo biriho birabira, wateke? Natetse se. Nabiteke. Ma wasigaye ku rugo, gusigara ku rugo n'uwagiye kwahira muri kimwe se usigara unywera inzoga? Yakoze kwahira nyine, nawe arimo aranywa inzoga. Ariko none musaba imbabazi ni mukuru wawe. Nanjye mpamvu inzoga ndateka. Nta nzoga nguha wanze gusaba mukuru wawe imbabazi. Nuzi musaba. Musaba imbabazi urama ku nzoga. Musaba imbabazi. Nta mwana unywa inzoga. Musaba imbabazi ndaguha. Mwambabarire, mwambabarire. Narakwinginze urananira. Ako. Ugomba kujya uca bugufi. Mukuru wanjye. Ubu ngubu iyo witwara neza nanjye gukaraba nkambara ngo nkahita nkujyana ahantu bakaguha icupa, none umaze kumera ibyanwa bidafite umumaro, ariko nuko nyine mbona wagira ngo n'ubundi. Mureke, mureke, mureke. Ako se wowe warekeye aho ngaho. Gusa ntukamenyere, ndi mukuru wawe. Ako nawe ntuzamenyere ngo nuko ndi murumuna wawe. Please. Icyo uracyumva, ndi mukuru wawe. Ako nanjye ndi murumuna wawe, ntabwo wamenyera uko ubonye. Wabyumvise kuri murumuna wanjye? Ese wazabyitwaza? Nyubaha. Rero mwebwe mbabwira. Nyubaha niba utanyubashye. Wawe uri murumuna we. Uyu ni wowe umukurikira, mwubahe. Niba aza agasanga wicaye ku katebe, haguruka umubishe. Nahicaye ari he? Mba nahicaye se yagiye, naho nzahaguruka. Eh, harimo yijemba yijemba. Ndakwinginga ukanga yasanga kunywa. Wicaye ugakomeza Nimusanga mu rugo kwicara, rwiwe ugasa azampagurutsa. Ariko se twese hano turi iwacu, twese Ariko turenze naho intoki muri amashyiga iwanyu, ajya hama hamwe abana ntaza bakuru ashake n'abato kutukura nanjye. Barubahana Yewe iyo kandi bari nkubwiye iwabo. ngo jya kwera ubwatsi Ako jya umbwira utantunga intoki. Ariko se buri munsi nzajya mpora mpanganye nawe? Ariko nta Urumva kuntu ushaka ko wambwira tujya duhora duhanganye? Nta kuntu wambwira utantunze intoki. Ye baba tata, urumva ushaka ko tujya duhora duhanganye? Guhangana, mwiguma guhangana abana banjye, nimukiranuke. Mukecuru, kibwire kimve mu maso. Ugiye guhora mpanganye na mukuru wanjye Umubyeyi birananiye. wabyaye uwo ari we wese yarabyaye nkanjye uba afite ingorane. Kera umubyeyi yabyaraga abana uko bakurikirana bakubahana kuzageza ku muhererezi. None abubu dore barahangana. Ko ari wowe mukuru she, ubaha barumuna bawe nawe bakubaha. Ntubashye murumuna wawe. Murumuna wanjye aransuzugura. Soma gufatiye. Kajya gasomo gafatiye kagabanya umururumba kw'iyo nzoga ntikayigura. Ariko se ubundi?